Captain Jihad ni imyitozo ya kabiri birumvikana tugiye kwitegura umukino w'ikipe rwanda giye gukina n'ikipe y'igihugu ya Senegal ni umukino wabwo ngo ntacyo umaze muri qualification kuko twamaze gutakaza amahirwe hanyuma tubwire kubijyanye n'imitego y'ino match ntatubwire nyirizina nkamwe nk'abakiko mitego murakoze na ukosoraho gatoya uvuze ko ari umukino udafite icyo uvuze kuko udafite icyo uvuze nago twaza kuri qualification nibyo ariko umukino wose ufite icyo uvuze no kuvuga ngo niyo mpamvu twaje turi kwitoza turimo kwitegura hari ibintu byinshi umuntu yigira mu mukino nubwo nk'uko bivuga wenda ibya qualification byarangiye ariko hari byinshi byo kwiga turacyafite urugendo so navuga yuko ngiye nageza nimugoroba ntize zanjye za mbere ngiye gukora ariko umwuka nasanze muri ekipe abakinnyi nabonye bameze neza nizeye yuko ari match tuzagerageza gutsinda kuko iyi campaign yose na match twize dutsinda umva yuko rero ubu ngubu intego yacu ni ukugerageza byibuze kurangiza dutsinze Kapiteni nibyo qualification ntabwo yabonetse ariko muri urugendo rwose gushaka qualification we nka kapiteni n'abagenzi bawe ni irihe somo mwizemo nge ku bwanjye navuga ko harimo ibintu byinshi biri positive kwako urebye ama match twagiye dukina match ya mbere Senegal ku munota wa nyuma for me ni hard luck penalty ni ibintu bishobora kubaho match twakinye match ya mbere twakinye na Mozambique twanganyije ubu urebye twatangiye ibintu bimeze neza dukurikizaho match ya Benin muri Benin nabwo turanganya ubona ko ibintu atari ibintu bisa nkaho bigishoboka navuka uko ahantu dusa nkaho twasitayeho ari match ya Benin hano ariko nkuko nabivuze hari ibintu byinshi abantu babiga nekeza yuko isomo twakuyemo ni nk'andi ma campaign yose yagiye abanza ariko nge maze bo uyu ni umwaka wanshobora kuba ari nk'uwa munani ko ndabyuka ko call-up yanjye ya mbere official 2015 so mbutse 2023 umva ari imyaka 8 navuga yuko mu match zashize aribwo nabonye amavubi kabisa dukina tukabona ko turi gukina ibintu ukabona ko turi gukina umupira ukagenda ukava hano ukajya hariya tukabona ama occasion so for me it was positive I think ko tugomba gukomereza aho ngaho kuzi campaign zizaza bo navuga yuko ikintu gikene ni ugutsinda nk'uko nabivuze twagiye tugira ama match meza ariko bikarangira tudatsinze navuga yuko ni ugushaka uburyo nyine sinzi ukuntu tuzabigenza ariko ni ugushaka insinzi n'ibindi bintu bimwe na bimwe biba bisa nk'aho wenda bitagenda muri rusange mu mupira ariko nekeza yuko n'ubuyobozi bushya buhari n'iki abantu baba baganira ibintu bizagenda neza nk'ibyo jihad ni ibintu bisanzwe twese turabizi nago ndajya kubikubwira ariko urabizi neza yuko kamema hari ibintu biba bitagenda neza I think ko bizagenda neza muri next games zizaza